na nyine nibyo nabashishikariza ikindi mbifuriza Merry Christmas and New Happy ko bibanze sindi yumvisha agaciro mfite katuma wowe ishobora byose unekerezaho amanywa nijoro undindira inzira nyuramo ushaka kwambara neza ukaberwa ushaka kugaragara neza muri rubanda ukaba warabuze uko wabigenza igisubizo ni kimwe hamagara 0787573770 uvugane na Puzzle Designer ntugire ikibazo cyaho uherereye bikugeraho mu mahoro kandi kugihe uyo yomba ha ikaze kuri Power TV show ngendi Puzzle Designer young presenter in the country behind the camera Enfro yo mwese mba ikaze mwese mudukurikiye hirya no hino muherereye jobless komeze guhirwa mu bintu byose murimo nizere ko mumeze fresh sana today twakiriye Gabson Eritier ni aye bro ni bien ni ko bien nubwo nkuvuze kandi nta muntu ubugomba kuvuga ubugomba kwivuga nta muntu uvuga undi uvuge nitwa Gabsoni ni ryo zina ryanye na kariya yanjye na kariyeri yanjye ubusanzwe nyine ababyeyi banjye banyiserwe ma Eritier haza kuzamo n'izina rya Gabson ko yari izina nyine nakunze ndaryita bitewe n'impamvu n'icyo ryari risobanuye ndaryita tu wenda ku bantu barebye nk'ibiganiro byashize twigeze dukorana wenda baba bazi n'ubusobanuro bwabyo ariko reka turebe kubitindaho icya mbere nuko wenda umuntu utarukuzi akumenye Gabson ni umugospel cyangwa ni umusecure oya ndi umuririmbyi uhimbaza Imana ngenda mu gospel ndirimba injyana zihimbaza Imana ndirimbo zihimbaza Imana yego ako kantu ka Arsenal se ko aribwo nakabona Arsenal kindi gasa twa dukora interview nambaye ishati igeza nukabona aya uzanze fana Arsenal cyangwa byakugwirira uyu munsi ugasanga gusanga umuntu yagashize nk'ayo nupfa kombora aya ngenda umufana wa Arsenal nyine njya nyivara uko yatsinzwe gusa nabwo nibyo amasaha make ndikumva none wawe utajya uyifana wowe ndayifana mana ndayifana nkunga ubu nyine kubera ko agiye kuba match ya Arsenal na Man U ndabizi neza ko Arsenal aza gutsinda nidatsinda nyine abi ntenguye kuri kumwe n'umuntu kuko updating amise mbyibuka manager manager kuko n'umufana wa Arsenal wa Dante suma Arsenal cyane mangoma ari kumuha motivation uri ujya ufana kubera abayaguhaye update nawe ugapfa gufatira cyane njye update nkakambwira ati uyu munsi rero Arsenal igomba gukina ubu uri tayari buno kuyireba ubwo iramutse yasoje gukina ngo komuntu guhita nkavanamo mbese uyu munsi ni uko akundi umuntu ajya ku kibuga yambaye nka jersey narange ko ndi ku kibuga nkagenda ni niyo jersey yanjye soze ubwo gatera agapira agapira se agapira ngo mperuka gatera kera mero kagatera igihembe bibiri na 2015 gutyo nangize ngiye kuvuga mu myaka iri inyuma kuko icyo gihe nabaga nkureba warunzi 2015 naragateraga na 14 na 13 ariko nabwo ugatera nyine byo mu bandi burundi rungano rwanjye tu za 2017 ibyo ryaranze 2016 guturuka 2015 hagati muri umugaridi icyo gihundi wapi ngo nari umugardie nankina ngo nimba ngo ari kuri kabiri defense ndefanda neza cyane ugafunga neza cyane nimba mereye nabi ubunyanya mu kibuga rayizi neza ntamwe ataka nshaga ubunyanya mu kibuga rayizi neza ni njye wa mbere ko nabonye se kwirukanka kwawe mbikemanga nzi kwiruka bro nzi kwiruka kabisa nzi kwiruka buriya kwirukanka byo ni ibyanjye kwirukanka byo ni ibyo ngikora na sport nkora niyo siporo nkora yo kwiruka wirirwa ukora agacross ryari buri nimugoroba nta kintu mfite cyo gukora ndayikora wari umeze fresh se ameze neza nahari bitu ejo bundi rero dukubita umuzigo nibyo wenda byibanze cyane twateguye kuganiraho uyu munsi ku ndirimbo yawe imidugararo hari ubwo yari imaze iminsi igihe kingana gute audio yarasohotse nabanje nasohoye audio ariko nyine yari lyrics yari video lyric
yasohotse mu kwezi kwa karindwi tariki ebyiri yasohotse mu kwezi kwa karindwi tariki ebyiri na iriya yindi nashize ejo bundi bo mwese mubibona ubu yari maze amezi angahe mu kwezi kwa ubwo rafa twezi kwa 11 uvanemo karindwi ugarima yari maze amezi ane namezi ane gusa ngubu ukubitaho imido ubukoze noneho video official video nyina tari lyrics ukubita hanze nkubita hanze kazi kundirimba rimaze giye kingana kuri eh nabo gati abantu babonye video lyric ntago bageze bambona mubihagije reka nange bambone eh kama feedback ari kunanya abantu nabo gati ko tutakubonye nawe se wateguye na feedback cyangwa warakubise gusa muri la video se nateguye feedback nazane ndi kuzite nari nziteze izaza nari nzi ko izaza ari nziza kai zaje ari nziza zaje ari nziza cyane ko ni video ya ntungwe ubu imaze kingana gute aho yisohore imaze iri kumara iminsi 10 iminsi 10 eh iminsi 10 umaze kubona feedback zimeze gute kuri video ya iminsi 10 ku rwego rwanjye ndi kubona ndenze ubwo ndi kumva nkaza ku minsi kuko ku minsi 10 ndi kubona ndi hafi tuke views kandi ku rwego rwanjye ni ibyo rwose mba ndino gushimira abantu banjye bangurikirana rwose mbona ari abagaciro tu gufata abantu ibihumbi igihumbi cyangwa abantu ibihumbi bibiri uzi ukuntu ari benshi bahagaze imbere menya nta naziranye n'abantu bangana gutyo oya ibaze uhagaze imbere y'abantu ibihumbi bibiri uri kubabwira ikintu bari kucyumva ntago nashobora kubahagarara imbere uzi ukuntu ari iby'agaciro mani kubona abantu bangana gutyo bose bari benshi ni benshi cyane ntago nashobora kubahagarara n'imbere kabisa wumvuge nk'ijambo wapi sibye nk'iyo biciye nko kuri kamera ndi kuvuga ati abari kundeba ni nora mugabo nawe mwenyine muri abantu igihumbi ntago nabishobora kabisa video yakorewe hehe video umuntu wari nkore yitwa Eli umuntu mu director Eli pick na mu director ariko akorana na big team akora muri big team yeah akora muri big team yitwa Eli ne wayinkore yitu yes aho mwayikoreye location harana ndi kubona muri mu muhanda location ni Kigali Kacyiru na Musanze haragaragara muri nijoro ahagaragara turi nijoro ni Kigali ahagaragara ariko manywa ni Musanze muri ku muhanda turi ku muhanda ni Musanze ari kumwe n'aba manager hari ibintu muri kwi ari kirego muri kwirigaho nyina manager ari kirego tuba turi gukurikirana kimirire manager nestor nko gute turarya gute kucyaka cyabaye cyose twashimye kuri ko namuheru manager meze neza abari mu kazi kose turamutera peace monsieur credu ewa ne kabisa credu ubwo ni ura ni edi wayigukoreye location mwakoreye ni Musanze ni Kigali Musanze ni Kigali Kacyiru Musanze Karisimbi kurenga Karisimbi uzamuka ku ruganda rwa sima twakoreye muri video rero abantu batangiye kujya bagira batera numva amakomenti ngemba mbyumva binsanga ngaho mani guzi ko muri andirimbo ngo ya gapsoning imidugararo ngo tukabonye bari kubyina ngo tudensi two muntuza twababyina bakoresha muri zino secure bari bazi kutara dushobora ah ngomba kuririmbira imana nka nabyina satana gahunga tugomba kuri ubundi muntu ari kuririmba sindi ibyo somo riboneka muri zaburi ndirimba ubyine ubyinire uwiteka ni ukuririmba ukabyinira n'uwiteka gose akadensi wari ukazi cyangwa n'imiro wakakwigishije aya miro ndamurusha miro ndamurusha ariko nyine iyo ndi kumwe n'umuntu njya gakora ibintu njya mbona nyine nanjye nyine njya mita ni adapta nkaba nari mbishoboye tu nawe nkabikora nyine kari akadensi ko ntabwo nyine ntabwo nari nzi ibintu byo kubyina cyane ariko yarakujya nyerekera mbere yuko tubikora akambwira ati wane wowe ntabwo dushaka ko ujya muri gospel cyane ko nari ntari mbishaka natwe dushaka gukora gospel nyine iri deep ngo turirimbe nyine nk'abagorozi dufashe ngo ibitabo ngo n'amakote makostime nyine ngo dutuje nyine duhagaze hamwe twashaka mbese ibintu nyine dukore video ariko imeze nka secular ariko ari gospel ama video nyine wakora undi muntu wese uririmba secular ariko ari gospel nyine uri gukora mbese ku buryo ki umuntu wese uwo ari we wese ari ubyisangemo akavuga ati indirimbo nayo ndikumva nyikunze bitewe n'ibirimo
nuko rero mu murakubise ubwo wose naga abantu bageze ubumva bari kuvuga kuti bagabuse ni babyinye babyine dance zigezweho mu muri sekira ntago ibyo bintu bigeze byumvaho narabumvise mana narabumvise benshi iyo ndi kubona ari benshi cyane ntago nyambasubiza imuntu umwe ambajije nyine nibwo nyamusubiza basubiza mbabwira ko ngewe nibyo nashimye usibye nibyo nyine na director nibyo yarashaka na team yiwe byose bose bari kubona mbese ari byo biribuze kubabera byiza bose ari byo biribuze kuba ari byiza ya turangije tubona nyine ibintu byo kubyina ari akantu kakagaragara neza muri societe iyo ariyo yose kuko hari abo tutari kubyina aho tutari kubyina ubwo turagera n'abamama abapapa babishime aho turi kubyina urubyiruko urubyiruko rurazamo narwo rwisange rwisangemo ku buryo k'indirimbo niba icurangira ku ruhande nari buze ari kugira ute ari kuyibyina nawe umve nyina nezerewe mana rega kuririmba gospel ntabwo bivuze nyine ko ubuvuye nyine mu rubyiruko rwawe nyine muri sosiyete rusanzwe ubamo twe duhita kuri njye mpita mvuga ati ba bantu nyine n'ubundi turakomezanya nkore nyine n'ubundi ibyo nakagombye gukora ibyo ndibona nabyo bibanejeje nyine bitari icyaha nabyo mbikore kuko kubyina ntabwo ari icyaha iriya se video ya mbere wari ukoze ndatuvanye umuzi wabwiye ukora uri muri korari hari muri korari hari iyo wagiye mura korari nta video nakoze ubwira niyo video ya mbere wakoze niyo video yanjye ya mbere mbese niyo video ngaragayemo nira lyrics yayo iriya yari ifoto ibindi noneho bagiye kuri seto ukamera gutya ambara gutya ni bihe bintu byakugoye kuko naho ara director ari kuvuga uti wapi nshaka kumera gutya ibintu bya mbere byangoye rero nari mfite isoni zo kureba muri kamera nyine kuko nari ndi kumva nyine ibintu bigiye gusohoka noneho ntabwo bizigera bikosorwa ni ukuvuga ngo ugiye gukora ikintu kiri burebwe n'abantu bose bo ku isi nyine muziranye cyangwa se nawe mutaziranye ndakoye yagera nko kuri YouTube ugasanga kuri video yawe niyo yaba atakuzi ugasanga yiguyeho gutyo ndavuga ati ndandira muri kamera gute nka ntangira kugira ibintu by'amasoni ibiki kujya wifata imbere ibintu bambwiye bakabona ndi kubyica haba ari n'abantu benshi ari prefe ukuntu ari kuyobora gutya si nk'ibi bya interview uba wicaye gusa utuje uri kuvuga gusa wapi waba nunganira n'abari benshi byatari mbese ni ukuvuga ngo abari timu ni uko nyine iriya yari proje yari amujama yitwa eli avuga ati kandemere uyu musore numva nyine feedback avuye muri audio yaje ari nziza haboneka n'umuntu aravuga ati kandemere uyu musore avuga ati ntangira kambikore neza mushimishe munezeze wenda zongera reme ubwo proje ivuye kwa element audio kumva ni ikintu cya danje n'ahantu wahenze kupita video y'umwe mu bantu bo muri big team umwe mu bantu bakorera big team ndavuga ati imana iri kumenzagira cyane uri guteganya se kuzongera kudukubita ibindi bintu bivuye nk'ahari ahantura cyangwa binaharenze imana byo ubushobozi buhari byabwahagera ahubwo ni ukuvuga ngo njye nyine umuntu wese nk'umuhanzi wese afite nyine amaproje menshi nyine ariko impamvu nyine atagerwaho nyine nawe urabyumva kuva kera tukiri igicumbi na manager yari kuvuga uti ugiye kudukubita ibintu bya danje ngo hari ibintu muri gutegura ariko kugezana n'ubu uretse wenda ino video nshyashya y'imidugararo nta kindi kintu mwari mwadukubita guturuka interview duherukana odita arasohoka kandi nabwiye ko igiye gusohoka yarasohotse si ubwo niyora niyo nese ntabwo wumva ibintu tukaba tugiye gukora uyu wasanga wumva ibintu biri behind noneho byo numvisha hari oya nibyo njye nababwiye ko ubushize ngiye gushyira hanze indirimbo ya audio ivuye kwa element nakoreye muri country record guturuka icyo gihe nibwo twakongera guhura projezo uzo nigeze kumvaho wenda nibyo bishobora kuba ari ibyo uruhande behind the camera ariko hari proje zari ziri mu ruhengeri izo mu ruhengeri zari za G Bruce twari bukore iyi ndirimbo ariko nyine tugira gahunda ako kanya turaganira byose dukora proje ya nyayo finance nyine ibi kibazo
Finance niho bipfiranye ariko nyine urumva twari twajemo fresh tugiye guhita dukora neza indirimbo ihari byose. Kandi byari n'umwami mwari mukiri gupanga bitari byagira. Ibyari turi gupanga nyine twumva n'undi biri bukunde. Ariko n'undi amafaranga abonetse byanakorwa. Eh nta kwirarira nyine amafaranga abonetse n'undi iyo projet yakomeza. Nse Gabson wenda abantu baririmba secular boba akenshi babikora nka business kugira wenda mu gihe kiri imbere bizabinjiriza ahubwo gospel yinjize biba bigoye ubyo wenda bitazaguca intege kandi kushora video audio byose urashora na amafaranga ukoresha kandi nta buryo bundi bwo kugarukira wenda bitazaguca intege sha biramutse binci intege indirimbo ya mbere nashize hanze nayishoye ha amafaranga menshi nayikore kwa Lee John agaciro ni Lee John wayikoze rero amafaranga namwishye ni menshi kandi nyine na nge mbese mba ntekereza ko nge mbikora mbikunze tu nuko mbikunda nyine mba ntekereza ko ari ibintu biri bunyinjirize nabishima tu nakwishima nyine bikanyinjiriza nanone ari ibintu nyine bitari bunyinjirize mfa kuba mbikunda mbonye nandi mafaranga nabishoramo nkiririmbira mbese nkanezezwa no kumva iki kintu ndi kubona ari cyanjye tu ari gihangano cyanjye n'uko wowe waririmbye gusa naririmbye niririmbye kabisa umutima wange ugenezererwa fo ya ni ubu ngubu ndamutse mvuze ati ngiye gushora 250,000 yende muri studio muri ndirimbo nawe ngiye kubikora ntitaye mbese ngo nzunguka gute kuko nge ntago mbikora nka business mbese ni munchama nawe mbikora nka business kuko ntekereza ari business ntago gospel ntago yarya ku soko ubu ngubu niri ku soko iri ku soko ubijyanye ku soko yagurisha nyagurisha byatari ahubwo ikibazo mbese ni finance kuvuga mbese ubundi wageze ko nkungu YouTube yange igeze nyina ahantu tu yahembwa cyangwa iki ahubwo kubera kwa ku uploading ibintu kayi byanje turumva ntago nafata indi bintu byabandi bantu ngo mbya uploading urumva nyine ibintu byanje ndi bushireho nubundi ako ntago nabo nibyo kwashira kuko nago mfite ubwo bushobozi byo kwashira bisaba finance ewa ni byatari isaba finance urumva kandi iyo finance yo mu mezi abiri wenda rimwe wa uploading ikintu kimwe nago napfa kuyabona ariko uko imana zayigenda inyungu hamwe n'imana byose birashoka hari akantu kuva watangira nyine gukora umaze gushora amafaranga atari make wenda nubwo haba hari abantu bari kugenda banabigufashamo sometime ubundi bakagenda babura hari ikintu byo byakwinjiriza cy'uko uburyo bwa finance nta kintu njye biranyinjiriza kubikora kubera urukundo tu kubera gukunda rwose kubera kubikunda ugasana n'undi muntu nawe arabinkundiye nyine kubera mbikora akaba yavuga ati akira kora ibi n'ibi jya muri studio ukumva umuntu mbese arambwiye ati wenda genda ahantu hanaha ngutumyeyo gutyo ugenda uhure n'umuntu uyu n'uyu ibyo byonyine nta kintu kirumve ku mufuka umuntu akabimereza tu agenda kuko nk'ubu ngubu na amafaranga yose natakaje kuri audio y'imidugararo tuvuge ko midugararo amafaranga natakaje ni menshi n'amafaranga natakaje ku gaciro nayo ni menshi ariko ni ukuvuga ngo video yayo naho natakaje amafaranga menshi ariko muri ibyo byose mba mfite abaterankunga bari buntera inkunga bakavuga ati kora ibi n'ibi biraza gucamo turakuremeye nyine ariko nta muterankunga uri official ujya ubona uvuga uti wowe tuyadukora dukore uri permanent ntawe nyine ntawe urabimbwira ariko ntekereza ko uwamfashije ubu ngubu nongere no kumwambaza n'ikindi gihe yamfasha niko mbitekereza ko abamfashijemo mutu antunguye nta kintu twigeze tuvugana kubera kubyikundira gusa ibihanga byanjye akavuga ati kora ibi n'ibi njye ndayashora nyine nkumva mbese n'ikindi gihe naramutse namugize namwitabaje yabikora twagiye dukubitire ku midugararo imidugararo umva mbabwira igituma nseka yeah, yeah. Intambara nanjye zingeraho pupupupupu nigeza hindura ibihe ngo mvuge ko morana amahoro ahubwo umva ikintu yakoze
Yampaye amahoro y'umutima. Niyatuma nishima. No mu bihe by'imidugararo. Mu marira abahari. Mu byishimo abahari. Mu ntambara abahari. Mu mahoro abahari. Umva kandi icyo mukundira. Yampaye amahoro yo mu mutima. Ayabandi bisi batagira. Bituma barira mu midugararo. Umva kandi icyo mukundira. Yampaye amahoro yo mu mutima. Ayabisi batagira. Bituma barira mu midugararo. Mu midugararo. Mu midugararo. Akora bingategereje ko kavuga. Ayitamo ele indirimba igayitirangi. Ayinegereje ko ako ngako kavuga indirimba tukaba turayirangije. Ndimba ariko yaryoheye abantu bro. Ebyata baryohera mu minsi iri imbere ntazi ngo ni ryari. Gusa ni mu minsi iri imbere. Uri kubiteganya? Cyane cyane. Ugutegura ikintu cyadanje. Cyadanje abantu n'urungo abantu bagira confusion. Baza confusing abe barenge. Tubyitege. Babyitege. Ugutukubita. Indi super hit. Indi hit. Another banger. Another banger. Another banger. Bandi kubona ku ngendewe nko kuri platform ya YouTube. Ya Instagram. Instagram abantu benshi bagenda basubira nk'indirimbo yawe imidugararo agaciro. Nyine indirimbo yose ugiye ukora ubona ko abantu nyine bajya babyenda babyishimira tu. Bajya babyishimira nayo nkabashimira cyane. Ndanabashimira ku rwego rwo hejuru. Gira nk'abantu noneho ushimira. Abantu ushimira uwo ku giti cyawe. Mvuga uti aba bantu kugira ngo ngire ku bintu runaka. Aba bantu baba babigizemo n'uruhare. Icya mbere abantu bose nyine abafana banjye ba mbere bose. Bose ndabashimira. Bose cya ewan. Umuntu wese nyine unzi ndatekereza nyine akunda n'ibihangano byanjye. Kuko nta mwanzi ngira nzi. Ubwo bose ubwo ni abakunzi banjye. Ndabashimira cyane bose. Ariko nyine hari abandi bantu nyine nshimira nyine ku ruhande. Harimo Diane. Harimo nyine Sifa Diane. Kabamo na Emidu. Kabamo na Rukundo Eugene. Ni benshi gusore ni bo b'ingenzi. N'abantu nyine bansapotinga mu buryo ubwo aribwo bwose. Motivation. Urugero family. Manager. Inshuti zanjye zose muri rusange baramotiva ku rwego rw'ejuru nkabyishimira nyine cyane. Abo bantu ubona shimiye bo nyine abantu bari pembeye. Itambutse nk'ahantu kumva bari kumva indirimbo yawe. Byumva bimeze gute? Njye numva nishimye nyine nkumva mbese nahicara ibanze irangire nanjye nyine nyumve ibanze irangire ndebe uburyo kuko njye manyura abayizi bari kuyiririmba nyine numva mbyishimiye byatari nkumva nahicara nanjye numve ko bayiririmbe nyine bayirangize nayo impari. Mbonereho no kuvuga hari ukuntu muri iriya minsi bari kutwimura bari kutuvana ku gasozi k'umugisha bari kutujyana iriya hakurya za Miami. Hari ukuntu wasangaga muri gare. Gari irimo abantu benshi tugenda nk'abantu igihumbi. Hagiye haba harimo nk'umubare w'abantu bagera ku gihumbi. Kumva abantu igihumbi bose bafure nitega kuko bagomba kuzumva ko ziri kuvuga cyane. Kumva harimo indirimbo yawe imidugara ko ndabizi mwari mutuye hafi yaho ukumva indirimbo yawe iri kuyumva wenda unaryamye cyangwa se nawe uhari. Wumvaga bimeze gute? Shama najyaga mbyuka si ukubeshya. Najyaga mbyuka kabisa siriya saa 11. Narabyukaga nkajya muri gare. Bwagaragara abantu bari kumva gute? Nkumva dishimye. Kawumva nyine abantu bari kumbwira ati ewana. Ngo twagiye turi kukumva se. Ndavuga ati Mana ishimwe. Ewana byatari. Ndavumva nyine mbyishimiye tu. Niba mvuna shimiye abo bantu Mana. Abantu niba mvuna bashimiye byatari. Batumye nyine ngera nyine ahandi hantu aho narindi baranzamuye bangeza hejuru. Kandi nyine Mani usibye kwirara nta muntu wapfa kwizamura ku rwego rwanjye nta muntu wapfa kwizamura ngo agere hariya nyine. Bifashwamo n'abantu
nyine muri ubwo buryo bwose nakubwiye abandi inkunga bijyanye na finance inama motivasi zarizo zose abantu abamfasha kuririmba ndabashimira fo gitekereje nk'igihe wenda uzaba uri kuri stage uri guperforminga noneho uri kurebana n'abantu bazi indirimbo zawe uri kurimbana n'abakunzi b'indirimbo zawe byumva bizaba bimeze gute eh bizahemeze neza ni navuba ntabwo ari kera mfite byiringiro hari show urugutegura se reka ntayo ariko mfite byiringiro kwizaba izanategurwa mana izategurwa rimwe numva abantu bakuvuga bakazahagwa wiye biri birashoboka mana eh mana bizashoboka ndabizi neza nyine ari giye mana imana izakora ibitangaza ehana nkagira nyine kuri bwa bushobozi bwo kuvuga ati nayo wenda ntegwe nk'igitarama hano ndabizi ko bizabaho eh kandi nyine ehana nabantu banje bazansengere nawo wihereyeho nanye nzaba mari sina nahura se eh wapi kabisa ubuhe buryo se uhabuze wanahanwa n'imana n'imana yamana mana yaguhana ko hari igitaramo kiri gutegurwa se ako kizakirimo abarapire ntago wowe sekiru eh igitaramo nakireba gusa ukaza ukana kabyina nakireyo nakabyina ariko nkirinda ko kamera imbona cyane iyo yanambona niyo nambona ngiye kubyina ndabikunda nkunda n'abantu babyina ya mbambona nyina nta bintu birenze gusa nyina akireba gusa sinahagarara kuri stage turi gusoza noneho ngwenda nk'abantu badukurikiye mudukurikiye wese uzi Gabson umuntu wenda ukunda music yawe cyangwa se n'umuntu wenda kubonye bwa mbere wari we wese ngenda musaba ajye kuri YouTube arebe imidugararo by Gabson cyangwa arebe agaciro by Gabson kandi basa niba reba Gabson n'undi ndakeka kuri bahita bakubona bajyeho barebe indirimbo yawe bashireho n'ama feedback ukuntu ibintu bimeze indirimbo bayibonye gute ese niki cyahindurwa ese niki bakeneye kuri Gabson nahanga hasi bashireho comment ibintu biraba refresh nako turaza gushira gupiningaho link kuri umuntu agiye kuri comment yatabibona nko hejuru urabitubona link ite kwinjiza kwa Gabson kajya kureba ukuntu imidugararo bayikubise imiduga yeah imidugararo yeah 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 eh ni imidugararo yeah yeah ni Gabson ako ndagira wenda turi imbere ku gaciro gwe Kenya kuko agaciro hari abantu imidugararo yagiye izimya agaciro eh ntago yizimije mana abantu bakunda agaciro agaciro ndagira udukubizire ana ryo dusorezaho nushaka dutse dusoreza kuri ako imidugararo imidugararo twagiye wabanza nkakuvangamo kandi kantu kanje umutima ko menya Imana ikantu umwami ndashaka kwibera iwawe mukiza mbabarira ibyaha byanjye by'uyu munsi kuko ejo sinzi nibanza bandiho akiri ibiganza byanjye nyejesha amaraso yawe nziberi wawe amahoro sindi yumvisha agaciro mfite katuma wowe ishobora byose unekerezaho amanywa nijoro undindira inzira nyuramo amen uyisubihuza se gute yes ari ndirimba nkunda cyane rana banje ndirimba ndayikunda fo niyakora ari Jova's family bayirimbaga kera nyikunda ariko nanubu nyine yanze kumva mu ndirimbo nyine nkunda marumva nyine nshaka kuririmba buri kanya mse ntumva nyine nayihuza n'iriya yindi tu agaciro bihita binahura hari ikintu wenda uri kumva wagenda utavuze turasoje ni ukuvuga ngo ndashimira abantu bose banyishimira nabo n'abatanyishimira nabo ndabishimira bari iby'Imana integeka ikindi mbashishikariza nyine gukomeza kunshigikira kugira wenda ngere nanjye ku byo nifuza banankurikirana ahantu hose ku Instagram undi nitwa Gabson banditsemo Gabson wahita ubona nyine username ni Nertier Gabson kuri YouTube iyo wanditsemo Gabson ubona n'ubundi nanjyenza bwa mbere nza hejuru y'abandi hari ba Gabson benshi ariko ningenza hejuru y'abandi
kuri Facebook na Nertie Gapsoni. Ya, email nyine bayibona kuri bio, my bio n'undi kuri Instagram. Ya, na nyine nibyo nabashishikariza ikindi mbifuriza Merry Christmas and new happy. Ko bibanze. And happy new year. Narinsobwe. Tatu kutakandika imidugara rero ndisobwe. Yele imidugara ro. Yeye. Yele imidugara ro. Oho. Ye nimidugara ro. Ye nimidugara ro. Ele ni Power TV show nuhave udakanze subscribe nge nitwa Puzzle Design na ndi kumwe na Eritier Gabson behind the camera ni Mfro Jobless yeah.